reka twongere tubifurize kumererwa neza rero nshuti bavandimwe bacu, ari nako tuboneraho kubifuriza icyumweru cyiza kuba kizihiza weekend nziza muri rusange ku nshuti n'abavandimwe bacu badahwema kutwereka urukundo ku murongo wacu mugari urangajwe imbere no kubagezaho icyitwa amakuru abagezweho kandi abayizewe umunsi ku munsi. Namakuru adasanzwe rero akomeje kugenda atugeraho aka kanya. Intambara ikomeje kugenda ikomerera cyane mu bice byinshi bitandukanye, by'umwihariko mu misozi yahariya Ikarembe, Nyamuneka, ikitwa FRDC umurundi, ikitwa Sadeke yahahuriye n'icyo imbwa yahuriye nacyo ku mugezi. Mu nkuru zidasanzwe rero ni imirwano yaje kubera hano i Masisi hafi y'igice cya Rushuru. Imirwano yaje no gusiga M23 rwose itsinze igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC cyangwa se igikubise muri rusange. Ndakubwiza ukuri yuko ibintu bikomeye cyane. Ni imirwano mu bice by'Irubero, ni M23 iri kurwana n'ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC ngo igicumacume ikigize inyuma kugira ngo ibone uko M23 yegera ibice hariya za Rutanga ndetse n'ibice bya Mutushi, utibagiwe hariya za Kibakari. Ni urugamba rudasanzwe rero rukomeje kugenda rugaragaramo icyitwa tactique technique ndetse na M23 idasanzwe ikomeje kugenda yibasira ibice biri strategique cyane Nyamuneka, kuko nk'ubu imisozi ya hariya za Buhimba, imisozi yegereye za Mushenge, imisozi yegereye za Kamandi, Kataro, ubu M23 ikomeje kuhashinga amatako ku bwinshi. Imirwano irakomeje mu bice by'Iminova, ntago yigize ihagarara na gatoya. Ndakubwiza ukuri yuko icyo M23 iri guhereza igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC ni isomo ridasubirwaho ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ni urugamba rwaje kubera hafi n'ubundi na Sud Kivu. M23 iza kwirukana ndetse inasubiza inyuma igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC ku rwego rudasubirwaho. Inshuti muvandimwe, ndakubwiza ukuri yuko ibintu bikomeye cyane, ibintu bikomeje kugenda bihindura isura buri segonda, buri munota, nk'uko urugamba dukomeje kugenda turubona, kandi n'amakuru ku kijyanye n'icyitwa ripoti ya risasi n'amajeruhi dukomeje kugenda tuyihabwa n'icyitwa icyama cya M23 ndetse n'icyama cya M23 muri rusange. Nyamuneka mutubabarire, ariko ndakubwiza ukuri no ku ruhande rwa FARDC naho tuba dukomeje kugenda dukurikirana amakuru ku bikomeje kugenda bitegurwa ndetse n'ibyabaye muri rusange. Dutangiriye cyane rero mu bice bitandukanye rwose n'abatindiye, ni imirwano yaje kubera Ikarembe, imirwano yaje no gusiga igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC kihatakarije abasirikare bagera kuri 67 nk'uko dukomeje kugenda tubihabwa na zimwe mu nkingi za mwamba hagati mu gisirikare cy'umutwe wa M23 ndetse na zimwe mu nkingi za mwamba hagati mu gisirikare cya Kongo FARDC. Iyi ni imirwano yaje kugaragaramo icyitwa abarundi benshi n'abasirikare b'abarundi bari bariye karungu rwose, bavuga bati M23 tugomba guhangana nayo ku bwinshi cyangwa se tugomba kuyitsinda. Ariko siko byaje kugenda, kuko M23 yaje gukubita, yaje guhondagura itababarira igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC muri iriya misozi y'Ikarembe. Kuko ndakubwiza ukuri yuko ku ruhande rw'abarundi harabarurwa abasirikare bagera kuri 26 baguye ku mirongo y'imbere ku rugamba. Urumva yuko ari urugamba rutoroshye. Ni nyuma yuko abarundi baje gukubitirwa mu misozi itandukanye y'ahangaha muri Kivu ya ruguru, by'umwihariko i Masisi, bakavuga bati reka tugerageze tugabe ibitero hariya muri iriya misozi y'Ikarembe rwose turebe yuko M23 twayitsimburayo. Ariko ndakubwiza ukuri yuko ibintu ntabwo bikomeje korohera ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC ndetse n'icyitwa abafatanyabikorwa babo, nk'uko icyitwa Operation Karundura zikomeje kugenda zigabwa
n'iki gisirikare cya Congo FARDC kuri uno mutwe, ariko M23 ikaza kuziburizamo ku gitwa ambushe zidasanzwe ndetse n'ibitero M23 nayo ikomeje kugenda igaba mu bice iri gutekereza yuko igisirikare cya Congo FARDC giherereyemo. Ibi ni bikomeje kugenda bigaragara nyuma yuko M23 mu bice bya hafi na hariya azanyamirima, ibice biri hafi nka za Kisharu, ibice biri hafi nka za Twiguru, ibice biri hafi nka za Binja, ibice hariya za Kasenga no mu bice hariya bya Kivungira, M23 ikomeje gucumacuma abasirikare benshi cyane ibegereza hariya za Kasave kugira ngo irebe yuko nibuza icyitwa teritwari ya Rushuru ishobora kuba yagikuramo ku kigero kingana n'100% maze ubundi abaturage batuye hano muri teritwari ya Rushuru, by'umwihariko abatuye hariya hano Kanzanza mu bice bya hariya za Kanyamondo, mu bice bya Katoro ndetse na za Mpunga, utibagiwe Nyarukwangara no mu bice bike hariya bya Murumba, kugira ngo barebe yuko bahura n'icyitwa ubuzima buzira ibitero karundura bikomeje kugenda bitegurwa n'igisirikare cya Congo FARDC, kuko M23 aha hose yahohereje icyitwa abakomando bagiye kwifashisha ku mirongo y'imbere ku rugamba mu rwego rwo kugira ngo bino bice M23 ibicungemo umutekano se cyangwa se ibizanemo ubuzima buzira akarengane, nk'uko igisirikare cya Repubulika Congo FARDC gikomeje kugenda gishyirwa mu majwi muri kimwe mu bintu bikomeje guteza ibibazo ku rwego rudasanzwe. Bikomeje guteza ibibazo bidasanzwe rero mu misozi itandukanye hariya Ikeshero hafi n'ubundi n'umujyi wa Goma. Uriya muhanda uzamuka uva Keshero uzamuka ibice bigana za hariya za Mugunga werekeza za Kimoka, hagaragaye imodoka ebyiri zihetse ibikoresho ndetse zihetse n'imiti igiye kwifashishwa mu kugira gute, mu kuvura abasirikare bakomerekeye ku rugamba muri iriya misozi y'Ikimoka, Ruhonga ndetse na hariya za Bugembwe, kuko murabizi neza M23 ko yagize gutya ikahondagurira icyitwa igisirikare cya Congo FARDC rwose itababarira, mu rwego rwo kugira ngo igaragaze akazi kayo ku mirongo y'imbere ku rugamba, cyangwa se ice icyitwa agasuzuguro gakomeje kuzanwa n'igisirikare cya Repubulika Congo FARDC ndetse n'icyitwa abafatanyabikorwa babo ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ni ibikendo rero bikomeje kugenda bigaragara, ni urugamba rudasanzwe rukomeje kugenda rugaragara, ni icyitwa M23 nyamuneka, aho dukomeje kugenda twitegereza ese iyi ntambara izarangira ryari, ko tubona M23 ikomeje kuzura umugara, igisirikare cya Congo FARDC nacyo kivuga kiti ntago natwe dushaka guhagarara, aho gikomeje kugenda kizana impinduka zidasanzwe, ariko izi mpinduka zidakangana gatoya iki gisirikare cy'uno mutwe wa M23. hariya za Kishambiro M23 mu bice bya Rubero mu misozi yegereza Kasinga hafi ya za Runyasenge, M23 yaharwaniye n'igisirikare cya Congo FARDC. Iyi operasiyo iza no gusiga bamwe mu basirikare bari boherejwe, abazarendo rwose bahatakarije ubuzima, ndetse na bamwe mu basirikare baba Wagner Group bivugwa yuko iyi operasiyo yaje guhitana babasirikare rwose bafite uruhu rwera b'abazungu rwose bakomoka kwa Putin, batakarije ubuzima muri iriya misozi ya za Kishambiro ndetse na za Kasinga, aho bari bagerageje gushaka nibuza kureba yuko biriya bice nka za Bunguru ndetse na hariya za Kiribatana za Karimba M23 bayikurayo, hanyuma bakagerageza gufungura zino nzira zose zishoboka yuko ikiyaga cya Edouard bagishyira mu maboko yabo. Uru ni urugamba rero ubona yuko rutoroshye, inshuti bavandimwe bacu dukomeza kwibanira kuri uyu murongo mugari rwose, aho turangajwe imbere no kubagezaho inkuru ku bikomeje kugenda bigaragara mu bisozi myinshi itandukanye hano muri Kivu y'Amajyaruguru, aho intambara ikomeje kugenda ikomera cyane, aho intambara ikomeje kugenda ihindura isura umunsi ku munsi, kandi intambara ikomeje kugaragaramo icyitwa udushya, ari nako icyitwa deployment butembo nyamuneka. Mu minsi iri imbere cyangwa se mu gihe gitoya mushobora kumva mu misozi ya hariya za Busese, mu misozi y'ahangaha za Kisunga ndetse na za Kiniya, mu misozi ya za Rukomo ndetse na za Mbungwe, za Kivombo na za Tako za Bwino na za Bashu,
mushobora kuhumva icyitwa umuriro, mushobora kumva icyitwa amabombe, bitewe n'uko igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC muri iriya misozi y'Ubutembo cyadeployinze icyitwa intwaro n'abasirikare, kandi M23 nayo mu misozi yegereye hariya za Musenene, hariya za Rukanga, iri kuhashyira icyitwa abasirikare kandi biteguye guhangana ku rwego rudasanzwe. Ni ukuvuga ngo intambara yo iracyakomeje, ni ukuvuga ngo ibitero byo ku mutwe wa M23 barasa naho batujemo, baragerageza kugabwaho ibitero bakihagararaho cyangwa se bagasa n'abatabyegereza umutima cyane, ariko biragaragara yuko n'ubundi M23 yifite ikintu itekereza, mbisubiremo, byanga bikunda ibigiye kutwereka gatendo, byanga bikunda ibigiye kutwereka icyitwa intambara idasanzwe. Yes, reka rero ngira ngo twongeye tubifurize no kumererwa neza, ari nako tubasaba rwose gukora subscribe, like, share rwose, amugatanga rwose n'icyitwa comment, ubundi tukamenya ese ibintu birapfira hese cyangwa aho bigenda neza ni hehe, kugira ngo n'ubundi tujye tubasha kubagezaho amakuru abagezweho kandi aba yizewe, by'umwihariko ku mirongo y'imbere ku rugamba muri kino gihugu cya Kongo, aho nakubwira yuko byaba ari mu bice bya hano Igoma, hariya za Ndosho, ibice nka za Bugamba, Rusayo ndetse na hano za Mugunga, ibintu bikomeje kugenda bikomera cyane. Societe civile iratatabaza ariko yabuze uyitabara. Ibice bya hano mu kibaya cya Kibumba, hafi y'ibice bya Kibati, Monigi, Busove, urabona yuko abaturage barababaye cyane, bafite agahinda, baravuga bati natwe rwose tugomba kugira ubuzima. Kisekedi Shilombo akomeje kugenda yibasira ubuzima bwacu, by'umwihariko avuga ururimi rw'ikinyarwanda, aho akenshi hakomeje no kugaragara ikintu cyitwa amacakubiri muri cyo gihugu cya Kongo, akomeje no guteza ibibazo ku rwego rudasanzwe. Ari nako mu bice by'Ubutembo nababwiye ukuntu deployment ziri kuvuza ubuhuha n'abaturage nabo. Njya mu makuru tugarukaho, imyigaragambyo ihoraho mu bice bitandukanye, Imasisi, Sake, intambara iracyakomeje, Minova, Bweramana. Urumva yuko rero icyitwa amakuru cye rwose ni ikintu tuba dufite, ni ikintu kandi kiba tukigenza umunsi ku munsi, aho tuba turangajwe imbere n'icyitwa kubagezaho inkuru ku bikomeje kugenda bigaragara kuri uno butaka bwa Kongo bukomeje kuberamo isobanuro ry'imirwano.